Bifurize icyumweru cyiza abakunzi ba BTN TV, twizere ko mukomeza neza aho hose. Hanyuma ni special tour di Rwanda, tukaba tuje kuganira ku isiganwa ry'amagare mpuzamahanga riri kubera mu Rwanda. Tukaba turi ku munsi wa nyuma, ni stage ya munani tugiye tunareba ibyaranze stage ya karindwi. Nje turi bo bane, ndi Twizere Mubaraka, Pasi ari kuhanga bw'ibyuma, Karera nawe turi kumwe araza kutubwira byinshi nk'umuntu uri kuri tele uko ibintu byifashe. Gusa mbere yuko wenda tujya kubirimo kuvugwa cyangwa se kubiri gutrendinga none ahangaha muri Tour du Rwanda, reka tubanze turebe icyo Karera yatubwiye nk'umuntu uri kuri tele, hanyuma tuze kugaruka noneho tunamuhamagara tuganire nawe atubwire ese ejo byari byifashe gute, uyu munsi bwo byifashe gute. Reka twumve raporo Karera aduha hanyuma tugaruke mu kanya. Mbibutsa ko ibitekerezo byanyu rwose turabyakira, abafatanyabikorwa turi kumwe dukomeza kubashimira cyane. This is Team Rwanda, this is Rwanda national team. Mubishimire cyane, mubakomera amashyi menshi cyane. Team Rwanda, ni ikipe y'u Rwanda, murabona ko baracyari bose. Dufite rero nimero 61, Biga Furu Samuel. Samuel suhuza abantu rwose. Nimero 62, Muhoza Eric. Nimero 63. Aha ni kuri Kigali Convention Center, ahagiye kuba hatangizwa etape ya munani ya Tour du Rwanda, igiye kuba izenguruka umujyi wa Kigali. Ibinota 73 abasiganwa bagiye kuba bakora, muramubona Mayo Jaune imbere, Black Mo ndetse n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye ba La Fine murababona hari imbere. Ni etape rero ya munani isoza Tour du Rwanda 2024, aho uyu munsi turara tumenye ninde utwara ino Tour du Rwanda ya 2024. Birumvikana amahirwe menshi aracyari kuri Mayo Jaune Black Mo kuba yakwegukana iri siganwa. Barahagurutse baragiye. Tubahe ikaze hano kuri Kigali Convention Center, hagiye gusorezwa etape ya munani ya Tour du Rwanda, ari nayo iza kuba ishyira ku kadomo Tour du Rwanda ya 2024. Ahamagaze nk'uko mubona hariya ari Kigali Hate, hariya mfite Radisson Blue, mu gihe hariya hirya mafite Kigali Convention Center. Ndi hagati na hagati niho hagiye rero kuba hasorezwa isiganwa ry'amagare etape ya munani, igiye kuba izenguruka i Kigali, ikaba baza kuba bakoresha ibirometero 73 muri Tour du Rwanda. Ino Tour du Rwanda mbabwira ko tuyisoje, ariko nanone tukiri kumwe na Matera ya Rwanda Form, turi kumwe na MTN Rwanda Biva mu Mutima, turi kumwe na Prime Life, turi kumwe na Ingufu Gin Limited, turi kumwe na Cinema Canafro, ndetse kandi turi kumwe na Snacks nziza za Didos, ndetse na Yasana, turi kumwe kandi na Canal Plus. Mbabwira ko aha ngaha abanyamagare ku isaha 5 mu kanya bamaze guhaguruka,
aho bagiye gukora ibinotero 73 biteganyijwe ku isaha isasaba aribwo baba barangije ino Tour du Rwanda ino etape ya munane. Niki dukwiye kumenya kuri ino etape ya munane cyangwa se magingo ya ngaya, reka duse nk'abakora summary turebe ino Tour du Rwanda yagenze ite. Yari etape ya mbere yabereye hano bakinaga team time trial. Team time trial byabaye ngombwa ko ibihe bakoresheje basa nk'ababyirengagiza batangira kubara kuri etape ya kabiri yavaga imuhanga yerekeza ikibeho. Ni etape yatwawe n'ubita Itamal Einon. Itamal Einon akaba ariwe waje kuba atwara iyo etape ya kabiri, ahita nambara umwenda umondo birumvikana. Mu gihe stage ya gatatu yavaga mu kare ka Huye yerekeza mu kare ka Rusizi yaje kubitwarwa n'ubita Jonathan Lestrepo Valencia, akurikirwa na Jasper Blackmore, ndetse ku mwanya wa gatatu za Pepjin Lendelik. Uyu Pepjin ni we wahise yambara umwenda w'umuhondo magingo ya ngaya. Mu gihe kandi stage ya kane yavaga mu karere ka Karongerekeza mu karere ka Rubavu yaje kubitwarwa na William Junior Self, bituma uwo bita Pepjin agumana umwambaro w'umuhondo. Mu gihe etape ya gatanu yavaga mu karere ka Musanze bakora icyo bita individual time trial bajya mu Kinigi, uwo bita Pierre Latour ari waje kuba ayitwara. Mu gihe Junior Self yaje ku mwanya wa kabiri, Jasper aba uwa gatatu. Mu gihe kandi uwo bita William Self ari wese yambara umwenda w'umuhondo. Kuri stage ya gatandatu yavaga mu kare ka Musanze yerekeza aho bita Mont Kigali, yaje kubitwarwa na Pista Jasper Blackmore, ahitubwe yifatira n'umwenda w'umuhondo. Mu gihe etape y'ejo wo ku munsi hashize ku munsi wa gatatu, na etape ya karindwi yavaga mu karere ka Gicumbi rukomo yerekeza mu karere ka Kayonza, uwo bita Itamal Einon waje kuba atwaye na etape, ariko uwo bita Jasper Blackmore agumana umwanda w'umuhondo. Aho ku ubu ngubu kuri classement general, Blackmore ariwe ufite amanota menshi cyangwa se ari ku mwanya wa mbere wambaye umwenda w'umuhondo, akurikirwa na Ilka Dostoyev Mugeresre po Valencia ari wa gatatu. Munyarwanda uri hafi ni Eric Manizabaye ku mwanya 15 ndetse na Masengesho uri ku mwanya wa 17. Abakinnyi bamaze gutwara udusozi twinshi mountain cyangwa se uyoboye ni Pierre Latour. Mu gihe umunyafurika mwiza ni Akido Alfaine, umusprinter mwiza ni Munyaneza Didier, mu gihe umunyarwanda mwiza ari Eric Manizabaye. Ku munsi w'ejo akaba harasoje abakinnyi bagera kuri 68 bitewe n'uko umwe ntiyatangiye ariwe Pepjin wahise unava mu irushanwa. Uyu Pepjin mbabwira ko ariwe wamaranye na igihe kinini umwambaro w'umuhondo, ejo ntabwo yatangiye ese anava mu irushanwa. Hari babiri barengeje igihe bavamo mu gihe umwe yabaye disqualified. Nuko rero byaje kubigenza, abandi babiri ntabwo babashije kubarangiza etape ejo. Ku uyu munsi hatangiye abasiganwa bagera kuri 68 bagiye gukora ibirometero 73. Niki kindi ukuriye kumenya kuri ino Tour du Rwanda nuko etape ya mbere yatwawe na Israel Premier Tech, ubwo ni etape ya kabiri. Ya gatatu twarwa n'ikipe ya Saudi Kick, barayigumanye kugeza kuri etape ya gatanu, ubwo kuri etape ya gatatu Israel Premier Tech yayamburaga ikaba n'ubu ngubu ariyo iyifite. Ni mu kanya rero atureba uko Tour du Rwanda etape ya karindwi ya munani irangiye, ndetse na classement general byose tumenye n'indi utwaye ino Tour du Rwanda ya 2024. Nge nitwa Karera Kayura, ndi kumwe na Hemi Ngabo Nziza.
Kuri Depale tumaze guhabwa na Karera tunamufite ku murongo wa telefone. Karera waramutse neza? Bwakye Mubaraka. Bimeze bite muri Tour du Rwanda? Ewa na Tour du Rwanda hano turi kure safe ya nyuma. Ubu tubugana twembe ni hagare hagati y'izanzu zose ziza muri no mugi. Zanzu nini? Hirya ndabona na Dito nina kubita maso hirya gato nkabona Kigali Convention nagaruka nkabona Kigali Heights nagaruka nkabona ino zitwa KIC nkaho zari KDC na aho ngaho ni igare rimaze no kunyura ubugira gatatu sha ndakura ya abantu urahavana igitekerezo n'imbaraga zo kubaka eh aho hantu eh urahakura imbaraga na kuraje byo kubaka Ebana ndekureba ibirere gusa n'induze n'ibyerje gusa. Hanyuma ku munsi w'ejo ndareka bariho duhera. Yego. Abanyarwanda n'ubundi twari twiteze ko bashobora kugira icyo bakora tugikayonza. Ariko n'ubundi birangira nta gikozwe ubu ngubu mayojone n'ubundi rakibereye muri Isiraheli. Ku munsi w'ejo mu muhanda byari byifashe bite cyane ko yari na kilometero ndende kurusha izindi zose. Yes, navuga ko ni kilometero ndende. Ariko itandukanye n'izindi zose. Nta yuriye na na isafe ya gatatu yavaga mu karere ka Uherekeza mu karere ka Rusizi. Neza pende nari kingi ntabwo igoye. Nubwo ari ndende ariko imeze uburyo irya ryo ya abanyamagare cyane. Yego. Kuko akantu kabamo gasa nk'agaterera kari n'ubundi gihaguruka. Ahandi hose ubona ko hararambuye ni muhanda mushyashya. Ni umuhanda uryoshye cyane, ni umuhanda utarimo amakorosi nk'ayo twajya tubona ahandi. Navuga ko ntabwo ngera ngo nyitara abagoye cyane nk'uko izindi ahubwo zabagoye zirimo amakorosi, zirimo ahaterera. Navuga ko nubwo ari ndende ariko ni isafe njyewe na prefera njyewe ndamusigira n'igare niyo naba ni prefera rwose, ubona ko iryoshye cyane. Uravuze uti uramutse ukina igare niyo wabundikira. Aka kazi ndakubwiye aka kazi. Ushobora kugira ahantu ukamenya ati mwumvishe mu ntumikire zataye. Abahungu bakora akazi gakomeye cyane. Hanyuma rero ku munsi w'ejo mwageze i Kayonza ibintu bitoroshye na gatoya. Yes. Ngira ngo twamaze kwiyakira iminota ine yagiyemo twamaze kwiyakira ko nta munyarwanda watwara turu. Nabibabwiye ku ruhande rw'u Rwanda ngo tutegereze wenda turebe ko tubona amanota y'umusprinteri mwiza ndumva Munyaneza Didier aracyabirimo niwe ufite amanota ya mbere mu kanya rwose ubwo banatangiraga anyuze hano ari ubayoboye ari kumwe na Shemu wa Nkomete Shemu bavuga ko nabikoze bajya mu karere ka Nyaruguru kibeho ariko bajyaniranye ndetse n'umukinnyi wo muri Remorite ubona ko nawe ameze nk'uri kugira utunota yishakira ariko hano twavuga ati naherekere Didier aba ari we witwara ayo manota navuga ko nicyo dusigaje kureba naho wendine tape z'ibyo twari ariko byanashoboka nayo yaba ari indi atu ariko bijyanye no gutwara Tour du Rwanda yo naba rwose twaba turi sinzi naba byaba ari ukurota naho usabyifuza ariko byaba ari ukurota kuri stage yanyuma kuba twatwara Tour du Rwanda. Uganira n'abo basore se bakubwiye ko nibura icyizere cya etape kigihari kuko etape yo birashoboka. Yarabwiye navuganye n'uwo bita Mugisha Moye namwa nti n'ikimenyimenyi naraye ndose utwara ino etape. Sindakwinginze ubijyemo neza ndibuka ko mwaka 2020 yabaye uwa kabiri. Yego. Ndetse habuze gato ngo twara n'iriya stage. Ndabona ntuza Munyaneza Didier ari ukiri imbere yongeye kunyura hano rwose mumbaza aho yatayeho bita Shemu ubu arayingusa ariko nta wundi muntu uraza urumva ziratanga amahirwe ziratanga amahirwe perotona iraje imukurikiye inyuma iri kumwe na Mayo Jone bari kumwe rwose bongeye banyuza hano kuri Kigali Convention Center niho twirebereye niho bari kuza badusanga Mayo Jone nawe ari kubicungira hafi ku munsi weze Mayo Jone yakoze ibintu by'ubwenge uyu bita Itamal Enon watwaye etape ya kabiri yerekezaga mu karere ka Nyaruguru yego akaba n'abatwaye etape yeje amaze gutwara etape ebyiri ariko kuri Classement General arushwe iminota igera kuri 40 kubyumva yego arushwe iminota igera kuri 40 nta cyari kirimo rero cyo kumukurikira Mayo Jone yabibonaga ko umuntu umuri imbere amurusha igihe kinini cyane baba bireba baba banabibwira baba bambaye mayikita baba babwira uburyo bagomba kuyobora isiganwa kigenda gake abo bantu bakuri imbere bose urushe iminota mike ashobora kuba ari nk'iminota icumi urumva rero ntabwo barucungane nabo ngabo musa nk'abegeranye
mu manota wirinde ko bagucika ariko ntugire igihunga cyo gukurikira umuntu uri imbere kandi ushaka etape kandi wowe ugifite byinshi byo gukora no kugaragaza amari yawe ubu ngubu rero ni byo bimeze ari muri peloton y'inyuma mayojo ari gucungira imbere wowe witadije ubwo ni ukugumya tukareba uko biza kuba bigenda navuga ko etape y'umunsi mu kanya bari kuzenguruka ariko baraza kwikoza za Norvege baraza kwikoza kwa mutwe urumva baraza kwikoza za Nyabugogo baracyafite urugendo rero se rugera kuri 73 byose barakora rap zingahe bo ntabwo hano ndumva hano bagiye kuhasoza bakongera bakajya za Nyabugogo bakajya za ntabwo ari ukugaruka hano gusa yego hano ho bahazengurutse ndumva ni nk'inshuro zigera ubu ni ubwa gatatu bagize hano ubwo baraza no kwikora za Nyabugogo bagiye no kuri za Mukiga ariko ubu ho ntabwo ariho bavuye ubu bari kuzenguruka hano umunsi aba bari kuzenguruka za convention center Kimihurura naho za kukabina ibinya bya za golfe bongera bagaruka So kare hanyuma rero turimo dusoza turi kumwe nabande muri Tour du Rwanda ni bande baduherekeje muri Tour du Rwanda kugira ngo ibi bintu bigende neza Yes turi kumwe na Matera nziza cyane ya Rwanda from Matera Rwanda from ikubwira ko igufitiye kwishyura amezi abiri ushaka kuyihagararira amezi abiri rwose bakaba abakwishyurira y'ubukode kandi bagabanyije matera zabo byo bita za super executive 10% iyo ni promosiyo bari gutanga izo matera ubusanzwe ziva hanze bazikura hanze mu gihe kandi turi kumwe na ingufu jene limited ingufu jene limited MTN ikubwira ko ishobora rwose kuba watsinze ibihembo bigiye bitandukanye mu gihe wishyura ukoresheje kode cyangwa se uri gucuruza wishyura ukoresheje kode hanyuma ugakanda akanyenyeri 82 akanyenyeri 13 So ubwo murasoza ryari rero kuri gahunda kuri gahunda bitemeje ko ari ku isaha y'isaha 7 abasore ntibatayihanaguriye menaza ko ku munsi w'ejo twateganyije kugera ku isaha y'isaha 9 ariko 8:30 bari basesekaye so ubwo turaza kongera rero tukurya karamusoje tuze uze kutubwira uko biba birangiye ubwo reka tubifurize turu nziza mu isoza amahoro nk'uko mwayitangiye amahoro Ngiye ubwo ndaza kugaruka nyuma y'ibivugwa nje kongera kureba uko birangiye. Okay, nyango ndebe ko mara umuntu wo muri prime. Oya ntacyo ariko nimba mufite wa muduha. Abiransaba kumuhiga wa muntu. Waza kumuduha basoje. Sawa. Urakoze cyane.
So nibyo rero ni Karera ubwo tumushimire cyane niwe uduhagarariye muri Tour du Rwanda ndetse na Leminga Bonziza ari kumufasha kubijyanye no gufata amashusho. Reka nanjye mbe mbashimiye mukanya gato turaza kugaruka noneho tureba baraba bayisoje bate. Reka studio nzisigire Jonathan nabo bagiye kubana muri gahunda y'ibivugwa hanyuma ubwo ngubwo nge turaza kugaruka ku isaha 7 barimo basoza tureba uko Tour du Rwanda irangiye. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro ndetse na gahunda za BTN TV.